Sag mal, sie kommen nicht an. Ihr guter Mirarer. Mufaran, ihr guter Mirand. Ihr guter Mira. In Ore, Chisrushinamge. Mawoko Tanga Tagavanya. Rugabi Shavirenge. Na undi ni nyakubahwa chairman wacu Paul Kagame n'umuryango we murakoze cyane nyakubahwa murakoze cyane amashyi menshi ni mundu Maoneza, mire, mire. Mirwe neza mwatoye neza reka mu makanya gato nagira ngo Mbanze nshimire abo turi kumwe hano ari Vice Chairman wa RPF, Secretary General wa RPF. Namureshya nkwano mu buyobozi bwa RPF. Hanyuma hano turi kumwe nabahagarariye imitwe ya politiki dufatanije na RPF hano mu Rwanda musanzwe muzi tubabagezaho buri munsi ari amazina yabo ari iyo imitwe ya politiki dukorana nayo nagira ngo mubampera amashyi tubashimire Buriya muri ariya majwi huzuyemo IRPF n'ayabo dufatanije abamvuga nagira ngo nshimire umuryango wanjye
turi kumwe hano tuba turi kumwe igihe cyose tugendana hamwe namwe hose mu gihugu aho twagiye twiyamamariza buriya nabo bambera kabando by'umwihariko rero ndagira ngo mbashimire mwese abari hano nubwo ndetse abari hano ni bake nabashoboye kuza ariko ndahera kuri mwe mbashimire ukuntu mwatubaye hafi muri byose ndetse ikibanze mwabaye hafi cyane mu guca urubanza n'unguru twabwirwaga hanyuma nyuze muri mwe nanone ndashimira abanyagihugu bose ariko n'ubu abadukurikira ndabibibwiriye bumve ko mbashimiye cyane cyane hari abahanzi rero twagendanye hari urubyiruko sinabona uko mbisobanura ndabashimiye cyane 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 mbishyize mu buryo bw'ubuzima bw'abantu bw'umuntu nanjye bundeba iki gikorwa cy'amatora cyo kwiyamamaza twabanje cyo gutora noneho nibyo bitugaragarije imaze gusohoka bivuze mu buzima bw'umuntu ikintu gikomeye bivuze icyizere mbashimira icyizere ntabwo cyoroshye ubundi nta kintu uha umuntu muri ako kanya ngo ahere ko kugarura icyizere icyizere ni ikintu cyubakwa mu gihe niba mujya mwitegereza kandi kubera icyo cyizere imyaka yose tumaranye n'ibikorwa byinshi ndetse rimwe na rimwe kenshi bigorana hari wari wambona ariko nsa n'uwashobewe ntabwo njya nshoberwa na busa no mu bigoranye bite tumaze kunyuramo cyangwa tuzanyuramo no mu gihe kizaza impamvu ni iyo ngiyo ni cya cyizere navugaga mba nizeye ko ndi bufatanye namwe ikibazo icyo ari cyo cyose tukagikemura kandi namwe
ukuntu mwitabira ubutumire mu bikomeye guhangana nabyo ikizere muho umuntu nyene sinabona uko ngisobanura naho iriya mibare yerekanaga ni hejuru cyane ntabwo ari imibare gusa niyo biza kuba ijana ku ijana ntabwo ari imibare gusa ya mibare irimo kiriya cyizere nicyo cyangombwa rero ndumva ntari butinde cyane nzabona undi mwanya n'ubundi wo kubashimira ariko ntabwo nari kurara ntabashimiye kuri uyu munsi twakoze iki gikorwa ni ibintu bidasanzwe ibintu bidasanzwe niyo mpamvu abenshi batabyumva bakabinenga ariko bigakomeza ahubwo bikiyongera ibi kandi ndabigarukaho ni ubudasa bwa FPR ni ubudasa bw'abanyarwanda ndabashimira rero nk'abanyarwanda ndabashimira nka FPR ituri imbere mu bitekerezo mu bikorwa mu ngiro ya politiki ndashimira urubyiruko mwebwe tuzajye dukora ibishoboka byose abantu bashobora dukora ibintu bibe bizima binoge bibe umuco wacu hanyuma duhangane n'ibibazo niyo duhanganye n'ibibazo tumenye ngo nitwe bireba kandi twese hamwe ntabwo ureba umwe ngo uvuge ngo niwe wateye ikibazo cyangwa ni ntibindeba turafatanya tugahangana n'ibibazo byo dushoboye gukemura tukabikemura ibidashobotse muri uwo mwanya tukabyubakira izindi mbaraga zishobora gutuma tubinyuramo ibi rero byo by'amatora unabara ko tubirangije bigiye inyuma yacu hasigaye umurimo ukomeye imbere k'akazi biriya noneho tugera mu matora kugira ngo tubikore
inyungu ku banyarwanda ziboneke. Sibyo. Reka rero murakoze cyane, tuzongera dushaka undi munsi tuganire twishime, ariko byose tubikora dutekereza akazi kari imbere tugomba gukora. Murakoze cyane, byiza.